banyampinga bose ni beza ariko n'uyu watowe ni mwiza narakurikiranye ko nkunda gukurikira cyane n'uwo bamubanjirije n'uwo munabanjirije ariko iyo mfasha amafoto yabo nkayacisha mu maso yanjye kugeza uyu munsi ntabwo navuga ngo n'uyu ni mubi yatsinze mu by'ukuri bica mu nzira nyinshi kugira ngo atsinde arabimerita kuko abo bahangana nemera gutsinda k'umuntu nkemera no gutsindwa kw'abatsinzwe kubera ko haba hari inteko yabihagarariye kandi ikabyemeza n'abanyarwanda bose bakabyemeza ariko kugeza ubu nta muntu urandutira Aurore afite ibyo nshaka afite amano meza aseka neza arashinguye aca bugufi n'umuntu uca bugufi cyane akegera abantu be n'abatarabe cyangwa se batamuza akabasuhuza n'umwe ushobora kwegura telefone tarabo sengera uraho akagiranje no gushaka inimero z'abantu akenshi bujya nta n'ubwo akunda umuntu utagendeye imyumvire yanjye nkunda umuntu ndebye n'ibikorwa n'uburyo musempa muto ari umuntu ucishije bugufi nkanjye ko nca bugufi ibintu bitanu umugore numva nabana nawe cyangwa se numva nakunda icya mbere ni uko yaba akunda Imana icya kabiri ni uko yaba yarizeho amashuri make byibura arangije secondaire na university yaba nziza ariko ntabwo nkeneye amashuri cyane ko ntanganda ngira nkazaza kuziyobora ikindi ni uko icya gatatu ni uko mu by'ukuri ari wa muntu waba ari presentable najyana muri stade nkavuga sheri wicaye ntangire ndirimbe ati sawo nkahita mvuga sawo nkatangira nkaririmba atari wa wundi wajyana wihishe ikindi cya kane ni uko mu by'ukuri yaba ankunda icya gatanu ni uko yaba asabana n'inshuti zanjye ariko akaba yakambara akanaberwa ninjiye mu by'imbere byaba birebire ariko ibigaragarira inyuma ni ibyo nagenderaho